Minisita yinjiye hano, mwicare. उन तीन Baby. Organ receivers की information milli. Hari amakuru kuri ba bantu bahawe ingingo z'umugore we. पूरा system hack Hari umuntu wahakinze sisiteme, करवा दिया है। asibamo amazina yabo y'abantu bahawe ingingo. सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। Ndetse hari abantu batatu twabonye baborotswe, turi kugerageza. लोग घूमते हैं ना, उनमें से Mushake abantu be ba hafi, उसे उठाओ, mubafate, तोड़ो, mubakubite, वो सारी information. Baraza kutubwira ayo makuru. हमें case file करे संजय राजकोट के खिलाफ। Twatuma n'itangazamakuru rimushyiraho icyaha, wanted list में डाल पाएंगे। Tukamushyira kuri lisiti y'abantu bahigwa. सारे police station और media में भेज। Amafoto y'abo bantu be nawe ubwe tukabashyira hanze nk'abantu bari guhigwa nk'ibyihebe. Polisi ubwayo iramugambana ifatanije na minisitiri w'igihugu. आप रास्ता जहाँ एंड होता है वही ना? Tugeze aho umuhanda urangirira. Bano baje hano ni hakuno, hari ubaje kureba nyakubahwa. जबरदस्ती का दोस्ती बना लिया। Muri kumatira kuba inshuti namwe. क्यों कर रहे हो भाई ये सब? Mwatuzaniye umukufi w'umukobwa wacu, murashaka iki? Cyangwa mpamagare polisi? बात कुछ ऐसी Rero tukubwire ukuntu ibintu bimeze. Hari uwo batangiye kubwira inkuru y'ibintu byose byabaye. Ni wa wundi ufite umwana bahaye amaso. Umukobwa wawe rero yahawe amaso kubera umugore w'uyu yapfuye, none bimeze uku n'uku. Uyu bamubwije ukuri. Vaidehi भी यही चाहती है कि उसके बच्चों को best of education मिले। Vaidehi yifuza ko abana be babona amasomo meza, की लड़ाई है पर sir, ndetse yifuza gukora. आज की generation में भी Gusa mu isi ya none, लड़कियां तो ऐसी हैं जो प्यार के abagore babuzwa amahirwe को अपने सब n'indoto zabo bari bafite, देती हैं, अपने हस्बैंड की आइडेंटिटी को अपनी आइडेंटिटी बना लेती है। Bagatangira kugendera mu izina ry'abagabo babo. आप तो राजा महाराजा लोग हैं। Wenda we bino ntabwo wabyumva, ariko niko bimeze. खास problems है। Nicyo kibazo cy'abantu bo hasi. Umugore wanjye yarapfuye, उसने अपनी आंखें donate की atanga amaso इस दुनिया के काम को। ku mukobwa wawe. Gute ibyo bintu rero nabireka? कैसे जाया होने दूं? Gute igikorwa cyiza nk'icyo cyakozwe n'umugore wanjye natuma giteshwa agaciro? में अगर रहना है मेरी daughter in law को तो मेरे हिसाब से रहना पड़ेगा। Nimba umukobwa wanjye ashaka kuba hano, agomba kugendera ku mategeko yanjye. Job नहीं, Mukazana we, वरना वापस चली जाए। Nimba atabishaka asubireyo. Ugomba gukora hano, ndabyemeye, byiza. खाली कसम। Aragusezeranije. Come in. Twakwinjira? Barinjiranye. Hey, We, तुम फिर से आ गए? We nanone ugarutse hano gukora iki? तुम्हारा अपना कोई family है कि नहीं? We nta famille yawe ugira? Ndayifite. दोस्त है ना ये। Uyu ni inshuti yanjye. बहुत जाना माना आए। Ni umuganga w'amaso w'umubazi urenze. आया बोला था ना? Uyu ntiyavuze ngo yaturutse Dubayi? Dubai में भी तो uncle आई sir. Iyi muri Dubayi niho yabagiraga amaso. Hasi uyu musaza rero abujije uyu mukobwa bahaye amaso, ni umukazana we, gukora imirimo ashaka, ngo none bamutegetse ko azajya ayikorera hano. Business ashaka gukora ayikorere mu rugo. Baje kurya. Ese wize iki? Chennai से। Nize CA kandi nari nyoboye. Bivuze ngo we ntawe ukwiye gushaka akazi, ubundi akazi kakagombye kuba kagushaka. Nta mugore ujya mu kazi. Dore n'umugabo ukunda mureba na muzehe. Nta mugore ujya mu kazi. Muzehe yararakaye, uravuga ngo abagore, abakazana bacu bajye mu kazi, nta mugore ukora. Baragutera ikintu cy'ikibindi mu mutwe uvuga ngo ese ubundi ni iki cyatuma abagore bajya mu kazi? Specially औरतों को। Ni iki cyatuma bakora? Correct. Uravuga ukuri rata. अब्बा real मर्द। Papa wawe ni umugabo nyamugabo. असली alpha male. Ewana, ni alpha male kabisa, ni igitangaza cy'umugabo. Guta ubundi abagore bajya gukora ni nko kumucyurira. Nta mugabo nyamugabo wabuze umugore ukora. आपने हमारे बारे में इतना सोचा है Wankoreye byinshi, और हमारे पास आपको देने को कुछ भी njye नहीं। Ntacyo mfite cyo kuguha. पर ले जाइए। Akira utu. कहा कि आप बड़े मजे से खा रहे थे Nabonye ukuntu tukuryohera. ना कि आपको रोज खाने के साथ दे दे। Ubwire umugore wawe aze kudushyira mu biryo agaburira abantu. Ntazi ko uyu ari we wambaye amaso y'umugore we. Uyu ntabwo ajya abivuga, yarabihishe. Bazi ko ari umuganga w'amaso ngo ugenda ngo ubwire umugore wawe dushyire mu biryo. Umugore ye amaso ye n'uriya uyambaye bite? Aricara akibuka umugore we ukuntu babaga babanye. I'm working. Ndi mu kazi. कितना काम करोगे? Buri gihe uba uri mu kazi. Ari kwibuka umugore, buri gihe arambwiraga ati uba uri mu kazi. Yego, mfite ikintu cy'ingenzi cyo gukora, mfite inshingano nyinshi. मेरे लिए नहीं, दूसरों के लिए काम। Ubu ntabwo nyikorera, ahubwo nkorera abantu. और मैं? Naho se njye? मेरी सबसे बड़ी responsibility हो। Uri inshingano zanjye zihariye. हमारे पास जिंदगी Ariko turacyafite ubuzima bwacu bwose imbere, wenda cyagufite tuzabana akaramata. Reka mbanze nkore. मुझे अभी चाहिए। Ndashaka akanya gato uyu munsi, muri icyo gihe dusigaje ku isi. Ndakaguhaye munsi ngiye kureka akazi. हमको मिली है आज Umugore yatangiye kuririmba ati uyu munsi nkuhawemo impano, से iki gihe umugabo wanjye akimayemo impano. देख लीजिए हमको करीब से फिर आपके नसीब में ये Ese ninde uzi हो nimba ibihe bizongera bikaduhuza? Ndirimba फिर इस जन्म ahari muri ubu buzima tuzongera duhure cyane tuzongera rebe. Umugore umugabo yamuhaga umwanya akica akazi. ये लो मैडम, घर पे बना के खा लेना। Bino mugende mubiteke mu rugo. Yabihaye wa mushoferi we nta mugore afite ubimutekera. बारे में कुछ नहीं जानते। Ntabwo nkuziho byinshi. सही वक्त पर आ गए। निशा का दिल बचपन से ही कमजोर है। वो एक ऐसे Iyo utahagerera igihe umukobwa wanjye yari gupfa mu bitaro, ariko afite umuhungu wamubabarije umutima amutera depression. Ikibazo mfite ubu ni uko uwo muhungu wababaje umukobwa wanjye agiye gukora ubukwe. Umukobwa wanjye nubwo afite umutima wamufashe bakamubagira umutima neza, naramuka amenye ko uwo muhungu bakundanaga n'ubundi umutima we uraza guhagarara. Sasa चलिए मैं आता हूँ। yahise aza hano. Uri gukora amaguru cyangwa agatuza urinde? मैं निशा का Ndi inshuti ya Nisha wahoze ukundana nawe. Uyu yagiye gukora ubukwe. आपको पता है ना मेरी शादी फिक्स हो चुकी We ngiye gukora ubukwe vuba. Yego. देखिए सर मैं मूव ऑन कर चुका हूँ। Njye Nisha namwikuyemo. Icyo gihe ngo na Nisha anyikuremo. Umva, ndashaka ko n'ubundi Nisha abanza akakwikuramo ukabona gukora ubukwe. Urabona baherutse kumubaga umutima, namenya ko wakoze ubukwe atarakwikuramo biraza gutuma umutima we uhagarara. Icyo ni ikibazo cyanyu, niyo yapfa ntabwo bindeba. Njye ngomba kwikorera ubukwe niyo yababara. समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुमको मार Ndibaza ngo ukubite nkuvunagure ntukore ubukwe cyangwa ushaka kunkubita. Urahise uza ubwo niwe ukwiye gukubitwa. Ngiye guhamagara yaramufata. Ntabwo wakabaye uvuze ayo magambo uretse aje kubabuza gukora ubukwe. Ubundi nkontorora umujinya wanjye, none kubera wowe umujinya wanjye utangiye kunkontorora. Kubisa abaginga ravuna. Bebe kivayo go parikanu yarabavunaguye batanakora ubukwe. Ugasanga wa mukobwa wambaye umutima w'umugore we umutima uranahagaze kuko agifite depression. जब भी मैं तुम्हारे करीब आना चाहती हूँ Buri gihe iyo ngerageje kukwegera uragenda. Ari kumva voice note umugore yajyaga amwoherereza. कोई रास्ता ना दिखे तो सब कुछ उस ऊपर वाले Nuzajya wumva ibintu byagucanze byakuyobeye, कि वो ujye ubishyira mu biganza by'Imana, हाथ नहीं छोड़ता। kuko Imana ni igituma umuntu agenda amara amasa. Amasengesho afite imbaraga. Izi ni voice note umugore yajyaga amwoherereza akiriho, ariko umugabo nibwo ari kuzumva. Uyu ni Deni uvuga nabafashe iki nturutse muri Amerika. काय को नहीं है रे अरे मैं कोई वाडम का फैक्ट्री में काम थोड़ी ना करता हूँ सार का sir. Wanzaniye cya giporezo wazanye nijoro. Ngiye se nkora mu ruganda rugikora ni cya giporezo nijoro bamuhaye ngo agihuriye. Hello, you still there? Uracyariyo? Cya giporezo wohereje kirarenze. Murashaka ibiro bingahe? It'll cost you $1,200. Byagutwara amadolari 1200. Ndaje nkoherereza aho dusanga. Iyi nomero yoherereza Fayide. Ahise arangira akazi wa mugore ufite amaso, wa mugore ufite amaso y'uwahoze ari umugore we. Hari ibiporezo ateka mu rugo bamubwiye ngo ntabwo agomba kuva mu rugo, none umugabo ahise amurangira akazi k'umukiriya uvuye muri Amerika mu kubita 1200 cy'idolari. का मैनेजर हूँ। Ni njye wari manager w'ikirombe cya Sanjay. Punjab में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। Ndetse ibisasu byo ku kirombe yakoreshaga nibyo byaturikije abantu परिवार को बचा muri Punjab. Mutabare famille yanjye. Sir इतना काफी FIR दर्ज करने के लिए। Ibi ntabwo bihagije kuba byamushyirishamo. ये पलट गया तो लेकिन इसने तो संजय की धमकी की वजह से Reka uyu tumwice kuko tumaze kumurikodinga bizagaragara ko Sanjay ariwe waturikije abantu. Sanjay bagiye kumushyiraho icyaha cy'ubwihebe ko bya bisasu byaturikije abantu mu bakuze mu birombe aribyo byagiye guturitsa abantu. Manager w'ikirombe wagurisha ibisasu baramwishe. Dore ngo bareta bamugira icyebe na gengeye we na ba barinzi be bashyize kuri lisite y'ibyebe ngo nk'abantu bakorana n'ibyebe baturikije abantu. वो खदान के manager Abapolisi bishe manager w'ikirombe cyawe. Remand में। Aho twari twaramuhishe. Statement दी थी कि आप None bavuze ko weho nyir'ikirombe ariwe wagurishije ibisasu byagiye gukoreshwa n'ibyihebe bikamara abantu. Ubu ngubu हमें ढूंढ bari kuduhiga, n'amafoto yacu bayamanitse ngo turi ibyihebe. Babageretseho icyaha cy'ubwihebe. Buriya barakakugerekaho ibyaha byose, ariko kuvuga ngo uri ikihebe, wa muntu ushobora kugenda agaturitsa abantu akabica. Buriya kwica umuntu n'ubwihebe biratandukanye. कौन है बे? Sir वही है। Ninde wabikoze? Dore n'uriya. Truck driver है, मैं देख लेता हूँ sir. Uriya ni wa mushoferi wa nijoro. आपस में handle कर। Bino reka tubyikemurire. Eh. Zana ruswa. Sir आप लेके जाएंगे या घर भिजवाऊँ? लेके तो जाना। Ayo urayatwara cyangwa nyitwarire? चलिए। नहीं नहीं। Tujyane. क्या बोलता है? Icyo mvuga ni लोगों को अकेले ने मारा या ऐसा कैसे मैं बोल? Gute navuga ko umuntu umwe yakubise abantu 20, ba bantu yakubise nijoro aho bamena ibishingwe, bajyana gufunga inshuti ze. मैं जानता हूँ वो कौन है। Uriya muntu naramumenye, ni ka kana kambaye. Uriya ni papa wanjye, ubizi ute se? मेरे लिए नहीं करता। Aka ni ka kana yahaye kambaye ibihaha by'umugore we, gatangiye kubwira izindi mbobo. Ni akana kaba ku muhanda k'imbobo, ngo uriya mugabo naramuvumbuye, ni papa wanjye. है। Ntabwo yakabaye ankorera ibi anyitaho, पहले ahubwo ari kubyikorera. तो फेंक दिया। Yanjugunye ku muhanda ndi uruhinja kuko atashakaga umwana. None impamvu asigaye anyitaho muri iyi minsi nakuze ni uko umutima uri kumucira urubanza ko yajugunye umwana, yarangarukiye, ariko areba abimpisha. जितना बड़ा होता है वो उतना डरता। Abakire buriya bagira ubwoba cyane. Mbibemeze ko uriya ari papa wanjye, uretse murebe ukuntu agira ubwoba. Karirwaza, karirwaza, kambaye ibihaha by'umugore we, ko kagize ngo kuko uyu mugabo akitaho nuko ari papa we wakataye kakiri uruhinja, akaba yaragarutse ari kwigura. घर जाओ बेटा। Mwana muto, jya mu rugo uruhuke, uri gukorora, ta akise ngo mwana wanjye tacaho. एक Mwabibonye, uriya ni papa wanjye wanjugunye nyiri umwana, niyo mpamvu ari kunyitaho. Ni akabo. Kumbe kuri polisi bano bahamanitse nk'ibyihebe, ibyihebe. मैं संभालूंगा sir. Officers उस wanted list पे जो भी लोग Officer Mr Pradani ubwe yitangiye itegeko, aratanga miliyoni 10 ku muntu uri butuzanire bari abantu bari kuri lisite y'abahigwa. जाओ get them officers. Mugende mubashake. Kumbe harimo abari hano kuri burigade. तुम लोग का रजिस्टर में साइन हो गया? We, muze musinye, muze musinye. लो यहाँ से। Muze musinye musohoke. Bari bavuze ngo baze kubashyira kuri polisi bahite babarekura batahe, हाँ सर ढूंढ रहे हैं। kuko batanze ruswa. मिल जाएंगे sir. Abasa duca inyuma, duca inyuma batatubona. Murebe hirya, musohoke mureba hirya batababona. Bari kuri lisite y'ibyihebe, ni ba barinzi be. Umugabo iyo yicaye buri gihe yibuka umugore we babaga bari kumwe. Sanjay. Sanjay. यहाँ बैठकर दुखी होकर दारू पीने। Nta mpamvu n'imwe ufite yo kwicara hano ngo usinde. You need to get yourself together. Ufite kwisuganya. अब तक जो आपने किया है वो मेरी Ibyo wakoze byose ubu ngubu wabikoreraga njye पति बनकर। nk'umugabo mwiza. तुम्हें उन तीनों के लिए Ubu ngubu ufite no gufasha bariya batatu nahaye ingingo zanjye, ukabakorera nk'umwami wa nyawe. Bakwiye ubuzima bwiza, bakwiye n'ubuzima bwiza. तुम्हें बार बार मरते नहीं देख सकता मैं। Ntabwo nakwemera ko ukomeza gupfa, ukomeza gupfa. तीनों को बचाऊंगा। Ngomba kubatabara bose, ndarahira ku buzima bwawe. तीनों को बचाऊंगा। Sir और कहाँ कहाँ ढूंढता था उन लोगों को? Railway station. Turabashakira ahandi, mushakire ku mihanda ya gari ya moshi, ahaparika amatagisi, drivers, mushakire mu bashoferi, mu maduka, ahantu hose muhashakire. Sawa. Kumbe mu rugo iwa Fanda atashye hari uwamutanzeyo. हमें ही मिलना। Yatanze lisite, tugomba kumubona Sanjay, mu muhige. Crore का इनाम आपको मेरी ओर से। Ariko ngo mwakireho miliyoni 10 ku muntu uri bumfate. को वर्दी नहीं उतारनी चाहिए थी। Ukoze ikosa ryo gukuramo inifomu ya leta, do ukoze ikosa. आप हमको बाहर ढूंढ रहे हो Muri kumigira mu mihanda और हम आपका आपके घर। kandi mba mbategerereje mu ngo zanyu, urebe. ढूंढने से तो भगवान भी मिल जाता है। Nimba Imana uyishatse cyane wayibona, gute njyewe umuntu usanzwe mu mumbura gute mu mumbura? Do do kubita fande. Police वाला है। Uri umupolisi ufite imbaraga. बहुत सारे police वाले jail. Ariko abapolisi benshi barafunzwe, abanyepolitike barafunzwe, abakina filime barafunzwe. Nobody's above the law. Nta muntu uri hejuru y'amategeko. Do do he, do punch. Thank you sir. Papa araga papa kumva yumvisha umugore n'abana baje aramwisurisha muraho muraho muraho. भाभी जी। Uriya n'umugore wawe. आपका नाम क्या है बेटा? Witwa nde umwana? Rajvir. Rajvir. How sweet. Mbega byiza. Sir आपको क्या लगता है कि मैं आपकी वर्दी से डरता हूँ? Utekereza ko ntinya inifomu ya polisi? वर्दी की बहुत इज्जत करता हूँ। Inifomu ya polisi ndayubaha cyane. भी laundry इस वर्दी के दाग नहीं साफ कर पाएगी। Kuko mba numva ari umwenda utabasha kuwukuraho icyasha. अपने जमीर को साफ Kugira ngo ukure icyasha kuri inifomu ya polisi wagishyizeho ukwiye guhinduka. भाई गंगा में डुबकी। Ukwiye kujya koga mu mugezi w'amazi matagatifu nimba ushaka ahazaza heza ugahinduka. पे तो ईमानदारी से duty कर लो। Ugatangira gukorera igihugu cyawe nk'uko wabirahiriye ukava mu mafuti. Ufite umugore n'umwana. Akantu gate mu gutwi nibwo nzaguha ahazaza nuhinduka ukareka ibyo bintu ukareka gukomeza gushyira icyasha ku mwenda wa polisi kuko icyo cyasha ntabwo kijya kivaho. Bebe. Stop. Wajano banyita Virat Bakshi. Sumit the boss. Arashagura na boss wo ninde? ये वही है। Uriya niwe. Dharavi में हमारे dumping area के आसपास 20 flat खरीदे और Uriya ni waduhaye amafaranga menshi kugira ngo tubashe kuba twakura ibimoteri aho twamenaga imyanda amashashi aho batwikiraga amashashi abaturage bahumeke neza. आगे जाके हमें उंगली न कर पाए। Uriya muginga tubuze ninjira tumuvune intoki ntazongere kudutunga agatoki. Yavuze ko adashaka ko bongera kumena imyanda hari ahantu hatuye abaturage bituma abaturage bahumeka nabi. Zan. मेरे एरिया के आजू बाजू 20 फ्लैट लिए हैं ना तुमने? Waguze amazu 20 mu bice by'iwanjye. उस पर 15-20 टका और लगाकर wongeraho na 25% byo nayo nahaguze ariko menya utabizi. ये कौन सा project है? Ntabwo uzi iyi projet turi gukora. SRA का है। Ni SLA project. Crore का project. Ihagaze miliyoni 750. 250 crore. Aho ufitemo inyungu ya miliyoni 250. रहा हूँ कि आप double ले लो। Ariko reka ayo mafaranga wari kuzungukanya gukubire kabiri usinye ibipapuro mu izina ry'uriya mukobwa uhagaze hariya. और सुबह सुबह Hari ahantu mwamenaga imyanda muhakora isuku abaturage bahature bahumeka umwuka muzima. Ibyo kandi mubikore mu gitondo. तो तू देगा। Uranyishyura sheke या cash cyangwa cash. CCTV. Reba hariya kuri kamera, reba kuri kamera. उसमें आपकी रकम है। Ari amafaranga yawe nkuzaniye. अपने आदमियों से कह दो कि जाइए। Bwira abasore bawe bajye kuyareba. Container है check. We murebe kontineri ebyiri ziparitse hanze sha murebe ikirimo. Umugabo azana amafaranga muri kontineri. तो बहुत सारे पैसे हैं। Kontineri yuzuye amafaranga. अब अगर ये पैसा लेकर मैं तुम्हें यहीं पे खत्म Amafaranga yawe nyariye se na deal twumvikanye nkagutenguha. Business करने आया हूँ। Ndi hano gukora business muzane amafaranga. फायदे में रहोगे। Gira aho ugarukira wunguke. या शमश Bitise uraza gupfa upfane kwicuza. Urabona hakurya iriya kuri kamera. एक बे kabiri gatatu थोड़ी देर rimwe turitsa. Nyagasani nyubako umugabo arimo baturitse uruhande rumwe afitemo na club. Itacaho. Column था बैठ जाओ। Ririya ni agace gato baturikije gusa katagira icyo gatwara. Bazana amadosiye asinye ko batazongera kumena imyanda. Abakubiye kabiri bashaka kandi bajya kugura. Abaturage bahumeka umwuka muzima kuko aho hantu hatuye umwana ufite ibihaha by'umugore we akomeje guhumeka umwuka mubi n'ubundi yapfa. Haba n'abandi bantu bicwa buri munsi no guhumeka umwuka mubi. Bidatinze muri iryo joro butaranacya ahantu baje kuhakorera ntorotsiye imyanda baza kuyihakura ikimoteri bakimure amanywa nijoro bazaga kuhatwikira amashashi y'amapulasitike ibiki kandi ni karitsiye hagati mu baturage. Barakwereka imbobo zose n'abatuye muri ya karitsiye bita Shauri yako baje guserebura ko ikimoteri kimutse, baje kubiserebura. Ubibakoreye nta nubwo bamuzi. Yo. Iyo bamubona ariko Salman Khan. डालो नवाबी रंग डालो डालो गुलाबी रंग डालो हाँ डालो तूफानी रंग डालो डालो नूरानी रंग डालो छन छन करती छैल छबीली दुनिया लगती रंग रंगीली ये हो काली दिखती मुझको नीली थोड़ी सी जो पीली पीली रे बम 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 बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु बम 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 बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु पिया जो तेरा प्याला हुआ मैं मत वाला असर हुआ ऐसा कि छोटा दिखे लंबू बम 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 बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु। कहीं तो लगे छाँव कहीं तो लगे धूप यही तो जिंदगी है यही तो इसका रूप कभी तो लगे जी कभी तो लगे मार कभी है सारे संग ना कभी कोई साथ ना घुंघरू ना पायल फिर भी दिल कहता है कि झूमे यार सारे भूल गए हम आज जम के नाचेंगे हम ऐसे नाचे के संग नाचे धरती आसमान यार सारे भूल गए हम आज जम के नाचेंगे बम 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 बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु। बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु बम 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 बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु दिया जो तेरा प्याला हुआ मैं मत वाला असर हुआ ऐसा कि छोटा दिखे लंबू बम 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 बोले शंभू उड़ा भेजे का तंबू कहीं ना गिर जाऊं संभालो मुझे बंधु। छपरे से देख किसने फूका है फारा लगता है भाई लोग से करना है राड़ा अपने भी शूटर से रेडी है लाला बजा देंगे इनको ये जैसे नगाड़ा भागम भाग पूरे बस्ती में मोहल्ला ये मस्ती में ठंडा ले पब्लिक सब मस्ती है चढ़ना अब ताकि है अपनी काफी है मारा फूका जिसने तेरी वो भाभी है। Urebye twa twana twishimye. Yeah. नमस्ते sir. Mwaramutse mwaramutse yaje kureba wa mugore. का से ऑर्डर मिला है और Umva hari order yaturutse muri Amerika Order- batwohereje avance ye तो जिन ya miliyoni 40. थी उन्हें साथ लगा Nahise nzana abagore bose bo muri karitsiye bakeneye akazi kugira ngo dutegure icyaha cyo kurya niwe wabarangiye isoko. Kirayi pe- Nidukomeza kubona komande nk'izi ngizi मानेंगे कि नहीं। sinzi neza ko muzehe azatwemerera noneho ko twagura tugafata uruganda runini. Muzehe yavuze ko nta mukazana ugomba kujya gukorera hanze, nta mugore ujya gukorera mu gasozi, ko nimba ari n'abakora bagomba gukorera mu rugo iyo batavuye abagore, nta mugore ngo wagiye gukorera mu hakurya iyo. हमारी पूरी कम्युनिटी है यहाँ पे। Kominote yose y'abagore iri inaha. Respect. Abagore bose baranyubaha n'abantu bose baranyubaha, nta muntu n'umwe ngiye unyanga, nabahaye ahantu bakorera. Abana baratashye. बच्चों मामा के पैर छुओ। Uyu musaza yatumye abagore batajya gukora, haravuga ngo mujye muza mukorere mu gikari cyanjye. Kumbe wazi ko ngo ubwo yabafashije, kumbe yabaniganye ijambo, yatumye igitsina gore kidasohoka ngo kijye kwagura ubucuruzi bwacyo, ariko ubwo azi ko ngo bamwubaha, kumbe ni ukumutinya cyane, nta n'umwe umukunda. We akakomeza yigamba ngo abantu bose barankunda ndarenze. किस पर गए हो आप? Ese mwabana mwe mwakurikije nde? Papa wacu ari papa wanyu na mama wanyu mukunda nde cyane? Mummy. Dukunda mama. और उसके बाद Nyuma ya mama wanyu se mugakunda nde? Nyogokuru. Muzehe yumva abana ntago bamukunda. Muzehe yirirwaga avuga ngo abantu bose baramukunda, kumbe yazitiye igitsina gore cyo muri karitsiye yose no mu kazano, yatumye batajya kwagura ubucuruzi bwabo ngo bajye bakorera mu gikari cye, kandi bakagombye kuba bafite uruganda runini, banakunzwe, banacuruza cyane. उसके बाद Nyuma se ya nyogokuru wanyu mukunda nde? Muvuge sogokuru wanyu ko mumukunda. Oya aunty, maze sogokuru ntabwo tumukunda, twikundira uno musore uduhagaze imbere, uncle niwe horata. के बाद तो कोई बचा ही नहीं। Nta wundi muntu mukunda. Dukunda uyu mu oncle we, turamukunda. Muzehe nta muntu umukunda. क्यों बोले हमें? Kuki twabeshya sogokuru? Ntabwo tumukunda. जल्दी, time to fresh. Abana babwije umusaza ukuri wajyaga avuga ngo abantu bose baramukunda. Umva rero nkubwire muzehe, nimba wari uzi ko abantu bagukunda, ऐसा क्या गड़बड़ कर दिया? Ese ni ikihe kibazo nakoze? मेरे बारे में ऐसा N'abana batonya ntabwo bankunda, n'ukuntu ibintu byose mbikora ku bwabo. नहीं sir. Oya, wapi. जो परिवार के Iyo ugerageje kugira ngo famille uyishyireho cyane, uyikumire, में परिवार uba uzi ngo uri kuyirinda, ariko uba uri kuyikuraho. उम्र में बहुत छोटा Urabona ndacyari muto kuri weho, पर आया हूँ। Nta nubwo tuziranye. बहुत कड़वी बातें कर रहा हूँ। Nakubwiye amagambo atari meza. पत्नी को तो मुझे धक्के मार के निकाल देना। Iyo umugore wawe aza kuba agukunda, n'amagambo mabi nakubwiye ntabwo yari kuzongera kwemera ko ngaruka mu rugo rwanyu. Ariko ibaze ko nakubwiye amagambo mabi y'agasuzuguro, umugore wawe akaba akima ikazi wawe, ni ikikwereka ko nawe atagukunda, atishimira ibyo ukora. He! Yarabitekereje, kumbe n'umugore wanjye ntabwo yishimira ibyo nkora. Abona umugore kuko ari kurira, ati n'umugore wawe ntabwo akunda ibyo ukora, nuko aba yacecetse. Nimba agiha ikaze abantu tukubwira nabi. बदल जाओ sir. Genda uhinduke muze. Ibyo wibwira ngo abantu baragukunda, wirirwa ubazitira ngo uri kubarindira umutekano, ukabazitira ngo nta mugore ukora ibi, ukazitira igitsina gore ngo nibwo bakubaha, bagukunda. Muzehe bamubwiye amagambo arumwe, yahise azana impapuro zose. Abizi mumbwije ukuri. ये इस घर के papers हैं। Izi ni impapuro z'inzu. इस पर loan लो। Mugende mugwatirize izi mpapuro z'iyi nzu yanjye, mufate inguzanyo, mujye hanze iyo mu gasozi nk'abagore namwe, mujye kwiteza imbere, mujye ku isoko ry'umurimo, mwagure ubucuruzi bwanyu, mujye aho mushaka hose, nta kongera kubazitira, mukora icyo mushaka. Umugore rega mumureka yisanzure. Ubu noneho ubaye umugabo nyamugabo muzehe, gutuzitira abagore ngo ntibagakore n'ubwenge bafite. हौसला जद्दोजहद करके। Morale yanyu yari iri hasi, ariko mwakoze akazi neza. None ubwo mubonye morale, mushyigikiwe, शुरुआत है। Reka mutangire bushya, सोच का खात्मा। Ndetse n'imyumvire ishaje y'abagabo nk'aba tuyice. वडम वडम पर लिखा है खाने वाले का नाम। Biriya biporezo mukora mugacuruza bizabageza kure। आगे बढ़ने वाले का नाम। Ndetse bigiye kubacanira ikibatsi cy'umuriro. Abagore bahawe ijambo. Urakoze muzehe. Asha, urakoze kunkangura, nari nzi ko ngo banyemera hapi yo. Ahita acaho. Byose bari kubikora uriya mugore wambaye amaso y'umugore we. We got it, sir. Twabibonye. Kapil की ex girlfriend है निशा। Nisha Kapil और संजय की wahoze ari chérie we। निशा को मिला है। Twabonye uwo yahaye umutima। AB negative है जो कि Umugore yari afite amaraso y'ubwoko bwa AB negative. Mumbai भेजे गए थे। Twamenye ko ingingo ze zose bazitanze group के patients को जो organ muri Mumbai. उनमें से धारावी का Umwe mu bantu bahawe ibihaha ni Amal. और Hari abahawe वैदेश umutima, Vaidehi yahawe amaso, bose barabavuga. Iyi niyo nkuru nari ntegereje. Ex राजा को real राजा Reka nereke uwahoze ari umwami ko imbaraga za nyazo z'umwami ari twe tuzifite. छोटा बच्चा हो, Yaba umwana, yaba umugore, yaba umuntu ukuze, तीनों को bose mu bice bapfa kuba bambaye ingingo z'uwahoze ari umugore we. किए। Iyi moto ni iyande? Ni iy'uyu. मैं इसी Barakwereka umugore चला गया और wa Vayide. Vayide ni wa wundi wambaye amaso. Umugabo we yageze hano kuri polisi, abona umuntu wirirwa mu rugo avuga ngo ni umuganga amanitse kuri polisi nk'ikihebe, amanitse kuri polisi nk'ikihebe. Yahise aza mu rugo. Umva, umva, wa muntu wirirwa uza hano kutuganiriza, biturangiriyeho, biturangiriyeho. Dore umugabo we, biturangiriyeho. गाय साहब क्यों चिल्ला रहे हो? Kuki usakuza? चल हमें पहुंच। Biturangiriyeho twese. Reba hano. ये तो वो आंखों का doctor है। Uyu ni wa muganga w'amaso yabeshye ko ari umuganga w'amaso. Ntabwo ari umuganga w'amaso. नहीं है ये। Ntabwo ari umuganga. Terrorist है। Ni ikihebe papa. ये आदमी Ni ikihebe we n'abagenzi be. Bomb blast में इसका हाथ है। Rya turika ryabaye muri Punjabu niwe wari uriri inyuma. Ni umugabo wirirwaga uza kubafasha, akababa hafi. Barabwiye ngo ni ikihebe, ntiyigeze ababwira ko ari we wabahaye amaso, yarabibahishe. We yababeshye ko ari umuganga akomeza abafasha, ntiyigeze ababwira ukuri ngo amaso mwambaye n'ay'umugore wanjye uya. को उसी वक्त hospital में admit कीजिए आप। Nabwiye ko Kamari mujyana kwa muganga, kuki mutabikoze? उसे लगता Uriya mwana yafunze umutwe. बाप हो और वो आप Uriya mwana akomeza avuga kuri papa we ngo arashaka guhura nawe, ngo yarabivumbuye kuri papa we. हम सबको tension में डाल के तू relax लेटा हुआ है यहाँ। Wa mwana we, uriryamiye uratuje, ugatuma abantu bose bahangayika. Kirwaje. इतना tension ले रहे हो, हाँ? Hospital चले जा। Jya kwa muganga. खत्म। मैंने Nibwo stress ziri bushire zanjye. मना कर दिया था। Nkuko nakubwiye ngo sinarya njyenyine. करना ही है तो सबको Nimba ushaka ko njya kwa muganga bakamvura, ntabwo najya kwivuza njyenyine. Karirwaza. Ntewe ishema nawe wa mwana we. काश ये बात मैंने बोली होती। Ibi bintu nakabaye ari njye ubikubwiye, none niwowe ubimbwiye. कितने patients हैं? Mufite abarwayi bangana iki? Dufite abarwayi 6000. Hospitals कितने हैं? Hano mufite amavuriro angahe? 20-25 Dufite amavuriro 25. हजार patients को हम treat Abarwayi 6000 ntabwo bakwirwa muri ayo mavuriro, madamu. Aho nturuka, usibye n'abarwayi 6000, n'abarwayi 60,000 ubakubye 6000 bose ni abavura. Umugabo aturuka nk'umwami waho, yaragiye yubaka amavuriro. Humeka utuje, mwana wanjye. Akana gasabiye n'umugabo abantu bose ngo bajye kuvurwa barwaye muri ibi bice, barwaye ibihaha, barwaye imihumekere, kubera kuba muri karitsiye yari mbi, hari abarwayi benshi, ibihaha byarangiritse, abatameze neza. Abarwayi 6000 yaravuze ngo mubapakire bose mubajyane aho nkomoka. Karitsiye nkomokamo narayubatse neza, n'abarwayi 100,000 nabavuza. Ibyananiye leta gukora, kubakira abantu ibitaro, we abikora ari umwe mu mafaranga ye, kandi akabihera abaturage ubuntu, akishyura n'abaganga. Yagufatiye abarwayi abohereza mu bitaro hirya no hino. लो आ गया कमीना। Dore cya kigoryi kijana. तू देख, stop it. Ya jana uyu ni uwahoze akundana na wa mukobwa bahaye umutima. Nisha, manuka hasi. Cicika, cicika, cicika. क्या uncle? Oncle, byagenze bite? Emergency थी। Ni icyihutirwa ko umpamagaye? था आपका call तभी आया। Doctor Sanjay कहाँ है? Sanjay ari he? Muganga Sanjay ari he? अरे वो doctor वॉक्टर Uriya ntabwo ari umuganga, uri ikigoryi. वो एक आतंकवादी। Uriya ni ikihebe. Umukobwa zana. Please don't shout. I'm so sorry. Umbabarire chérie, ninde wagukubise? Uyu mukobwa nawe ufite umutima w'umugore wacu cyangwa se w'umugore w'umwami, ku buryo hari umuhungu ngo wamuteye depression akunda, ntazi ko uwo muhungu yifitiye n'ubukwe, ku buryo ngo amenye ko uwo muhungu afite ubukwe n'umutima wahita umuvamo nyine, wa mutima ugasanga uranahagaze. मिलने आया है। अच्छा अच्छा बेटा। इनको कपिल को भगा। Gute mwagiye gutera ubwoba Kapiri? Gute mwagiye kumukubita? Ukeka kuri igiki life में क्यों? Ku buryo wivanga mu buzima bwanjye? ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं नहीं। Uyu muhungu ntabwo ari umuntu mwiza ukunda wowe se. मेरे boyfriend को Wowe wagiye kunkubitira chéri. Umukobwa wari kwita chéri we ni akadepression afite, ntazi ko uwo muntu yifitiye n'ubukwe. That's enough, Nisha. Wowe kujya gukubita chéri wanjye, wumva uri umuntu mwiza? सच हमारी आंखों के सामने आ गया। संजय और उसकी सब चीजें हमने घर से Ibintu byose bifite aho bihuriye na Sanjay tubyikureho. इतना भी मिल जाता ना। Polisi imenye ko ari aho duhuriye n'uriya musore, hari n'inama yatugire cyangwa hari icyo yadufashije, twese twafunga. तुम्हें पता है ये क्यों आए हैं? तुम्हें ये Uriya mugabo wita chéri wawe, uzi uwo ari we, ntabwo agukunda. Ntabwo mbyitayeho nimba atanankunda, ngiye cy'ingenzi ni uko mukunda. Alpha and alpha मतलब। Njyewe chéri wanjye ni ba basore barakaye, bamwe b'abagabo nyabagabo barakaye, kubera ajya amukubita nyine, ngo niko abagabo nyabagabo ngo buriya ngo bakagombye kuba bameze. I understand बेटा। अरे कुछ भी बोले जा रही हो। Uravuga ubugoryi wa mukobwa we. जिसको आप लोग सारे मुजरिम Uriya mugabo mutekereza ko ari umugizi wa nabi cyangwa ari ikihebe, आप लोग जानते भी हैं कौन है? Ubundi muzi uwo ari we? Rajkot का राजा है वो। Uriya ni umwami wo muri Rajikoti, dore nguyu. Sanjay Raj. Bamwita Sanjay Rajikoti. Barikanga. Hindustan के Zahabu z'Ubuhinde 25% zose ni izi. परिवारों को Imiryango ibihumbi nk'iyi yanyu yose yayitunga ubuziraherezo. Mwindeba gutyo. सबके पास। Mwese mufite telefone, mujye kuri Google mwandikemo izina rye, muramenya uwo ari we. King of Uriya niwe mwami utarigeze utsindwa. Bagiye baramubona, ni umwami. Murebe inkuru zamwanditsweho zose, nizo gufasha abantu no guhindura ubuzima. थे हमारे साथ। Bivuze ngo wabanye natwe kuva ku bitaro, kuva ku bitaro yabanye nabo, niwe wavuje n'umukobwa. से लड़ रहे हो। Warwanyije abantu bose kubera njye. Ni kenshi yajyaga arwanya abantu kubera wamurinda. क्यों? Kubera icyo wambaye hafi ubundi? अंदर जो दिल है। Kubera ko umutima bagushyizemo wahoze ari uwa Rani Shahiba. Rani Shahiba, barikanga. Rani Shahiba. Lady ने तुम्हें ये आंखें donate. Umugore waguhaye amaso, ntugire ngo nundi. Sanjay की wife. Yari umugore wa Sanjay. Sai Shri है। Bamwitaga Rani Sayishiri, niwe waguhaye amaso ye. Barumiwe. Umukobwa nawe arumiwe, amenye ko umutima yambaye ari uwahoze ari umugore we. Mbabarire, mbabarire. आज से आपके Guhera uyu munsi wife का heart हमेशा umutima w'umugore wawe nzawurinda, sinzigera ngo utenguha. इन आंखों के आंसू पहुंचने Yaje hano aje kubafasha. तो का भला करके चला गया। Birangira afashije n'aba bagore bose. तू फिक्र मत कर कमर। Ntugire ikibazo, Kamari. Dubai से doctor बुलाया। Bahamagaye umuganga kuva Dubayi kugira ngo aze akuvure, ni kakana. आपके वजह से ही तो हो रहा है Ibi ना। byose biri kuba kubera papa wanjye. अगर वो मुझे कचरे में नहीं फेंक Yaza kuba atarantaye mu kimoteri nkiri umwana, ntabwo nakabaye ndwaye kino cyorezo मुझे फिर से छोड़कर cy'ibihaha. कमर Kamari, गुस्से में ntugire kuvuga amagambo y'umujinya. Kano kana karagiye kishyiramo ko Sanjay umwami wacu ngo ari papa wako. मैं नहीं चाहता कि तुम्हें उनके बारे में कोई Singira ngo ugire ibitekerezo bibi kuri uriya mugabo. तुम अपना पिता समझते Uriya mugabo utekereza ko ari papa wawe wagutaye ari umwana महाराजा है ni umwami wa Rajikoti. Treatment इसलिए चल रही Impamvu uri kuvurwa lung transplant में तुम्हें ni ukubera ko ibihaha baherutse kukubaga bakagushyiramo byahoze ari iby'umugore we wapfuye, niyo mpamvu ari kukwitaho. Kana karikanze. Dore na wa mukobwa wambaye umutima yaje hano kwa muganga. Yo, yaje kwa muganga. क्या बिड़ू? Byagenze bite G? रो रहा है? Uri kurira se niga? का क्या सब एकदम चक Wisarama niga, uraza kurwara. समझा इस Hagira umuvugisha. होने का नहीं हंसने का। Sinshaka arira, nashakaga akaseka. क्या? Kana kamenye ko suit नहीं करती। Icyo kirimi navugaga cy'ibirara nuko nakikumvanye, ubundi ngiye si ibintu byanjye. Nikabwira akana yari ari kuvuga nk'ibirara nk'amaniga nyine, kuko ariko kari akana kavuga k'imihanda. तू फिक्र मत कर। Ntugire ikibazo, papa wawe ndi hano. Kano kana karagiye kibeshya kari papa we, nawe akomeza kubikemerera n'ubu kamenya ukuri aracyari ukabwira ati papa wawe ndi hano, humura. ठीक हो जाएगा। Ibintu byose biraza kumera sawa. मैं तुझे कुछ होने नहीं दूंगा। Ntabwo ndi buze gutuma hari ikikubaho. Katurore. Doctor साहब। Muganga. Sir. Nyakubahwa. Mwana unyita nyakubahwa yanyitaga papa ngo naramutaye akiri muto. We mwanteje umwana mwabigoryi mwe. Eh? Sorry साहब। Umbabarire nyakubahwa. वो मैंने आपको अपना बाप Nari naratekereje kuri papa wanjye wantaye nkiri uruhinja. आपकी बीवी के lungs None nabimenye ko nambaye ibihaha by'uwahoze ari umugore wawe. कमर। Kamari, ये मेरे पत्नी के lungs थे। Ibyo byahoze ari ibihaha by'uwari umugore wanjye। जिसने तुझे दिए हैं। Ibyo bihaha yarabiguhaye कि तू जिंदा रहे। kugira ngo ubashe kubaho। सब मैं तेरे लिए कर Ibi byose rero ndi kubigukorera। पता है क्यों? Uzi impamvu? मैं चाहता हूँ कि हम दोनों mount Everest Kubera ko nshaka kwigira ku musozi wa Everest, altitude में mountain nkajyana nawe tukajya kurira tukumva umusozi hejuru ukuntu biba bimeze. जो थका Nitugerayo ngiye nawe ndashaka ko tuzahumeka twahagira nyine. Rero ubuhumeka kuko ndashaka kuzakuzamura umusozi ukagerayo wahagiye nyine ukumva ukuntu bimera no kwahagira, hakujyana koga munsi y'inyanja खूबसूरत खूबसूरत ugahumeka nyine ibihaha byawe bigakora neza. पानी में Ndagira ngo ubanze uvurwe ukire, nzagutembereza aho hose tujye koga munsi y'inyanja, ujye uhaga ibipirizo, uhaga ibipirizo ufite ibihaha bikora neza, twurire umusozi wahagire. Ibyo byose niyo mpamvu ndi kugufasha. उसे छोड़। Ibipirizo ubihaga ukabireka bikaguruka. देख। Reba. तेरा कोई नहीं है। Nta famille ufite। और मेरा भी कोई नहीं। Kandi nanjye nta famille mfite। तू मुझे बाप बोलता है। Kuba umfata nka papa wawe, तो आज से guhera uyu munsi मैं तुझे अपना बेटा ngiye kugufata nk'umuhungu wanjye kuko wanyise papa, nanjye ngiye kukwita umuhungu wanjye. Ntabwo nzigera numa hari ikikubaho. Kana kararize. राजा साहब, डॉक्टर की फ्लाइट 20 मिनट में लैंड कर जाएगी। Yo. Kumbe aho ba baturage bari bari hamwe imyanda hose yayikuye, baje kubahigira, baje kubamuhigira. Hebe. कहाँ जाए? Baje kubamuhigira. Rebe. Tujye ku bitaro bya Indira. Sanjay Neri ashobora kuba yadutabara. Bari guhiga ba bantu bose bafite ingingo zuriya mugore batangiye guhunga. दादा। Nyakubahwa, यहाँ कचरा है और ना ही hamwe bamena imyanda nta muntu uriyo, babana ntibariyo, nta kintu kimwe nitayo. Kumar कहाँ है? Kamara ari hehe? आशा, ये क्या कर रही हो? Asha, uri mu biki? Book live पर stream कर रही Ndi gushyira ndi live kuri Facebook kugira ngo abantu babone ibiri kubera hano. एक राजा Uyu mwanya ni uw'amateka, क्या कुछ कर रहा है। bamenye ibyo umwami ari gukorera umugore we. सुनो। Generasiyo yacu ikwiye kubimenya. मैंने कहा था ना दीदी के बारे Muribuka mbabwira iby'umuvandimwe wanjye Nisha. bita Nisha? Heart transplant. Bamubaze umutima, bamushyiramo undi mutima. In Saishri's heart. Umutima umurimo ni uw'umwamikazi Sayishiri. True love अभी इस दुनिया में Urukundo rwa nyarwo muri iyi si ruracyabaho. Live stream में दिखाई। Tugiye kubereka Kamal. ibiri kubera hano. ले वो किस हद तक गुजरे। Umwami yaje no kwita noneho ku kana bita Kamari. Muraza gukomeza mugenda mubibona kuri live kuri Facebook. Sir को फोन देना। Hereza phone umukire. Umukire bamuha phone. Nisha का फोन इस वक्त Phone ya Nisha bashyizemo umutima tuyibonye mu bitaro bita Indira, ndetse ari live. राजा साहब hospital staff ने किसी को भेज दिया है डॉक्टर को airport. Ibitaro byohereje abantu bajya kuzana umuganga uza kuvura kano kana. Reka tujye kuzana umuganga, reka tujyane, reka tujyane. Bagiye kuzana umuganga uvuye Dubai uje kuvura kariya kana ibihaha gusa kugira ngo bimere neza. Si buri uko bakubaze bakagushyiramo ibihaha ओ वहीं जा ngo birahita bimera neza, nta kindi kibazo byagira. Prince और वो राजा भी उधर ही है सबको खत्म कर दो। Umwami ngo wita umwami ari kumwe n'aba bantu bafite ingingo ku bitaro. Mugereyo mu bice, polisi ndayibuza, nta polisi iri buhagere. Abaminisita, mugereyo mu bice, nta polisi iri buhagere gutabara. Amabandi yahise yinjira Indira Hospital. Ku kijyanye n'igikorwa remezo ariko baracyari hasi, urabona ivumbi imbere y'ibitaro. Rebe. जल्दी गेट बंद करो किसी को भी अंदर आने मत देना। Mufunge amarembo, ntihatume hari umuntu n'umwe winjira. Bahita bafunga amarembo, funga amarembo, barinde umutekano. Kumbe rebe, amabandi yabakurikiye, baravuze ngo aze abice, ngo nta muntu n'umwe uri buze kuza gutabara. राजा साहब को बताना पड़ेगा। Reka tumenyeshe Raja Sabu. निकालो सबको बाहर मारो। Abarinzi bahita bamuhamagara, yari ari mu nzira agiye kuzana umuganga uvura ka kana bita Kamal. राजा साहब निशा कमर वैद ही सब। Raja Sabu, Nisha n'abandi bose bafite ingingo z'umugore wawe bose bari hano bavayidehi. कितने लोग हैं? Aba batatse ni bangahe? Ni nka 200. 200 हो या 500 Simbyitayeho nimba ari 200 babatatse cyangwa 500, तक उन्हें वहीं mubatinze mpaka mpageze. Ni माफ नहीं ubutabera ntabwo ngikeneye, साफ करना है। Bose ngiye kubica. Abagabo dore ngo ibitaro barabigusha, baje kwica buruzi ko afite ingingo. Abarinzi be yitoreje abashawurini, abarinzi be bavayo baritambika. Urebe filime. Ho! Ho! Barinzi ibe hasi, barinzi yitoreje toje abashawurini, मारो इनको। Mwatake we wewe to basore ye pok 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 to ho ho baga ngira kubabaga bano barareba barababaga yo kari yo abarinzi barababaze barakubarana. अब कहाँ है तुम्हारा राजा? Raja wanjye ari he? Batarabaga mahoni mahoni mahoni, bagiye kwica abarinzi b'amahoni. Yaravuze mahoni, yaravuze, baraseka. Kari n'abarinzi be yitoreje rebe. Oh! Taxi ka gakondo rebe to made in India. Mwana kinguza umugeri, imodoka yivamo mu kanya nk'ako guhumbya. सुना है कि बहुत सारे लोग Numvishe ko abantu benshi bandi inyuma bangendaho. बस Nicyo gihe उड़ने के लिए ngo mpindukire ndebane nabo. Rebe. Kinga amana rebe, kura y'icumu n'abarinzi be bavayo. Fata amacumu, fata amacumu, batoreje ku macumu n'abarinzi be yifurumiye. Rebe bari bandi inyuma mu ngendo, reka mpindukire turebane. Do do ho do ho ho hasi. Ibigabo bitinyamo tinyamo. Raja. Shakomeza bica umugore we. Rebe izindi modoka ziva ngo zimugonge, bose mugonge to zinga umugabo modoka iyo. Mubona ariko kubitaka kuriraho na Vigo, bano barareba mbe ngo umwami yo shoka kanu ho ho go ho ho bitaro ku bitaro gashoka shoka rebe barikanga bano bavayo babice cumu cumu barikanga mwami rinda abaturage be hasi ho kubagiye abagabo dukanu ho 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 kumbe ku kibuga cy'indege hari umuganga uje. Dr. Archibald ni muganga uje kuvura ka kana ka Kamari kamwe yise ngo ni akana ke. Mugabo we ngwino uce hano, muganga uje kuvura kara kana. बचाने की कोशिश के साथ साथ संजय राजकोट ने धारा Sanjay Rajkot yavuye n'abarwayi 6000. सबका इलाज जारी है लेकिन abantu bose bari kuvurwa barimo n'akana bita Kamari. करती जा रही है पूरा शहर कमर की Umujyi wose uri gusenga ngo Kamari akire. Specialist Archibald Bari bahamagaye n'umuganga uvuye Dubai ngo azavure aka kana, ariko ngo bamuhejije ku kibuga cy'indege, bari kuvuga ngo ntabwo ari buze kuvura uyu mwana. Doctor Archibald ने land Muganga Archibald indege yamuparitse, Dubai जा रहे हैं। ariko bavuze ngo asubire Dubai ngo habayemo ibibazo ngo bya migration. Minister उन्हें यहाँ आने से रोक Turakeka ko ari minisitiri watumye uwo muganga ataza kuvura kariya kana ka Kamari kugira ngo gapfe. Dharavi के 6000 लोग Watabaye ubuzima bw'abantu 6000 muri Darvi, bose baravurwa. कमर चाहता था। Kamari nawe twari ngombwa ko tumutabara, ariko anapfuye ntacyo waba utakoze. इतना सब कुछ करने के बाद Twirengagije ibyabaye byose, भगवान की मर्जी राजा साहब। Ni ubushake bw'Imana kuba kariya kana gashobora kuba kagiye gupfa. Umuganga banze kaza kukavura, ntabwo bwaba ari ubushake bw'Imana. उस मिनिस्टर को मैं नहीं छोड़ूंगा। Uriya mu minisitiri sinzigera mubabarira. Security होगी मिनिस्टर के घर पर राजा साहब क्या करेंगे? Ahantu tugiye kwa minisitiri haza kuba hari abashinzwe umutekano, turabigenza gute? Kuraho igisasu bebe mu gipangu kwa minisitiri, abamurinda barinda minisita arabinjiranye. Minisitiri nk'uyu ushaka kwica abantu ungendaho yaje mu kamodoka, ni bwa butagisi bukorerwa mu Buhinde bw'Abahinde bebe bw'abavayo ho ho vayo n'abarinzi be aje kwa minisita. Masasu barinzi be baza kumubanira, barinzi be baza kumurinda, baza kumurinda. Urabona ifoto ariko abarya turasa amaguru naho baramanura bebe gong ho ho muhinzi ratambuka. Uyu ni umwami nshira gutyo mubona ariko rasa minisita buretse minisitiri arakubiswa akubiswe n'umwami aramureba. Ndabona uba no mu kazu gato ko kangisha. कमर का ऑपरेशन हो रहा है। Kamari buno tuvugana ari kubagwa. Good news देने आया था मैं। Niyo makuru meza nari nkuzaniye nimba washakaga kwapfa wa mwana. केम छो साहब मजामा? Umeze ute? बस एक हेल्प जो थी। Nkeneye ka faveri, hari ikibazo cyabaye kiri kumfasha kudakemura ikindi kibazo. Hari abo yitabaje ubufasha bwabo bahita bohereza uriya muganga aziranye n'abantu bo mu nzego zo hejuru kurusha n'uyu minisita, bahita bohereza wa muganga. तेरी बीवी मरने Bisobanuye ko umugore wawe rero akiri muzima nubwo yapfuye. कोई बात नहीं, Ntuhangayike, ubutaha kariya kana bita Kamari gafite ibihaha by'umugore wawe nzakica, na ba bandi batatu bose bafite ingingo z'umugore wawe nzabica. बेटे की Mu gihe batarapfa, ubugingo bw'umuhungu wanjye ntibuzaruhuka mu mahoro. नहीं motivation चाहिए थी तुझे। Iyo niyo motivation yonyine nari nkeneye ngo mpite nkwica. Tuza, arakamena bifura bimena mabinga arayamena muze. इतनी popularity तो है। Abantu barankunda cyane. CM का पता नहीं। Ntari premier ministre, ntari na chief minister, nshatse nakwiyamamariza kuba MP cyangwa MLA, nkaba na perezida, ariko ibyo simbikeneye. Field बनाने पर मुझे Ntimuzampatirize kuza muri iyo myanya yanyu, kuko njye intebe yanjye ndayizi, ngo njye simbarirwa kuri urwo rwego rwanyu rw'abaperezida, abaminisitiri n'abapremier minisitiri. Urwo rwose si rwo rwego nshaka kwiyamamazaho, kuko abaturage barankunda cyane. Yeah, you're right. Jana. मैंने nurse से कहा था आपको बताने। Umuforomokazi twohereje ngo abazanire inkuru ari hehe? Kumba ari gusenga anarira. ये रुक ही रही है। Kuki ari kurira? खुशी के आंसू हैं। Ni amarira y'ibyishimo. अंदर जाके मिल सकते हैं उससे। Umwana twamuvuye yakize. Kamari, Kamari bamuvuye yakize. Ka kana bakavuye ibiha bimeze neza. Uyu arishyura amafaranga bakazana umuganga wa mbere ku isi ushobora gukora ibyo bintu, akabikora. Barasenze, barishima, igihugu cyose cyamumenye ko yavuje noneho abantu 6000 bandi, n'ibikorwa bye by'indashyikirwa biramenyekana. I love you, Santa. Ndagukunda, Père Noël. Kana kamubonamo Père Noël. Abana buriya bazi ko Père Noël ari we ukemura ibibazo byose byo ku isi byahe. Best moment of my life. Uyu niwo mwanya wa mbere unejeje mu buzima bwanjye, nta cyawuruta. बात शुद्धि हो जाए। Nyuma y'ibi niyo napfa kubera uno mwana akize, ubu niyo napfa nta kintu byabimbwiye kuva uyu mwana akize. Relax. Tuza uruhuke. Aka kana yamaze kukagira akana ke. Ati ubu niyo napfa, ariko uyu mwana ubwo abaye muzima ni sawa. Polisi yahise iza kumufata bajye kumufunga, yishe minisitiri, yamaze abantu. Afande, mwimufunga, ni ukuri mwimufunga. मैंने आपकी बीवी से challenge किया था Nahanganye n'umugore wawe कि आपको हथकड़ी लगा के police jeep में बिठा के ko nzagufunga amapingu nkagushyira mu modoka. मैंने गलत आदमी के pressure में सही आदमी को बहुत तकलीफ पहुंची। Ariko igitutu cy'abayobozi bo hejuru nicyo cyatumye mbabaza abaturage barengana, mbabarire. घर पे जो हुआ, मुझे उसके कारण ये करना। Kubera ariko wishe minisitiri, bamatirije kuza kujya kugufunga. Do your duty. Nta kibazo, kora inshingano zawe. We yavuze ngo njye ubu niyo napfa, uriya mwana n'abandi bose bapfa kuba ari bazima. Bagiye kumufunga. Uko waba urenze kose ntabwo wakwica umuntu n'abantu gutyo. Bamukubise ipingu, baratakamba, ababyeyi baratakamba. Hano ntabwo ari mu bwami bwe cyangwa muri ka gace akomokamo, turi muri Mumbai. Bageze muri Mumbai n'abaturage bazengurutse ibitaro. Polisi muramunyuza he? Niyo yakwica umuntu ko ari twe twishyura imisoro? Imodoka za polisi bazishwanyaguje. We aba ni ba baturage bawe bo muri Rajkot utuyemo, nyakubahwa. Genda kavukire muri Mumbai. Aba ni abaturanyi banjye, ni abaturage bo muri Mumbai. Bebe, tuba ni abaturage bo muri Mumbai. Huh. Mumbai yose niyo yamaze kumenya ibikorwa bye by'indashyikirwa. Umva, kira icyombo, kira icyombo. Amakuru aturutse ibukuru aravuga ko abaturage barakaye. Abaturage iyo barakaye nibo bashyiraho n'abayobozi bo hejuru bakanabakuraho. Nimba bahisemo uyu mugabo kadafungwa, urinde wo kumufunga? Imbaraga z'abaturage nta mbaraga ziziruta z'umuyobozi uwo ari we wese wo ku isi. Hey, byabaye ngombwa ko abaturage bashyize hamwe bavuga ko uyu mugabo atagomba gufungwa. जिसने दिल जीते। Umwami wa nyawe ni uwigarurira imitima y'abantu, फिर वो दिल किसी का भी हो। Ndetse akabikora atitaye ngo umutima ari bwiteho ni uwande, ahubwo agatuma imitima y'abamukunda ikomeza gutera. Na filime yacu nuko igenze, ni ku gasobanuyefilms.com. Ariko filime ntabwo irarangira, reka nze gato. Muhorana abonema yanyu, noneho filime zigiye kumeneka koko.